umva ikintu cyose kibaho sumva niba niba ushaka guhinduka indege niba wahinduka inyoni icyo ushaka washaka kuzajya usimbuka ugahita ugwa muri Kongo arabigukora serious se ahubwo mbere kuvuga mu magambo ndangira ari imiti njyaka kanya ari umupfumura tugende makwereke waretse se nijyana reka nijyana ushaka kuzajya werekana nijyane wewe ubwo nari ndeta ngenda werekana nijyane saba kabisa hari nyine ubwo ni haraye epo nyine ukate gucyo no be juju be that akwajya yora hey muninya bapfumu se ndabyishoboza reka mfe kugyondrebe Wait, Nindo or Puy Nindo? I can eat. Chivoke, Chivoke. No, be juju be that. Chivoka. The Chivas of Chuchin. Uchini. The Chivas of Chuchin, Brandi, Bijina Buzakazi. How come we come get human Ashakazi? A Kawana goes out. I come on a charity was a Yama Farah. No, so I'm a friend. We're watching there when a Kokomoga. Ndaguca make angahe urasiga avance ndagukorera utuntu nacyo zo mugano kuri n'ubicamo rwose nzakwitura si ibintu byo kujya nzakwiza izacamo ndakwizeye wakunda ngiye kuba mukoreye ufite ababyeyi se wa mana ababyeyi bo nabo nyine batuye za Kigali rero nanjye byaracanze ciramo hano sha ciramo Umuro garapa, umanga kabizira. Rupa! Maruka ni, maruka. Pashasha. Amagufka. Pasha. How many times would they tell you? Hey! Metrutse, Chimiro. Chimiro? Hey. Winjira no, chie. Nizahana bicyana ateye ubwo bajyanye mu marimbi mu marimbi amarimbi arasha niko sha amarimbi nago nyazi mubyeyi nayo zi nago nyazi ngakora hano sha ayo we no be juju be that kamwe muti hano enda Enda nibindi sha. Uri kureba kino kintu? Ndi kukireba mu byinshi. Zaramukubyishye. Mutwa uzahita uhenga mu iki kintu. Eh mu byenda byuwa. Eh. Kosha. Arabyumva? Ndabyumva neza. Eh reka mbanze mbwire bakurambere ko nasuwe sha. Sha, urakare ndi kareba akangaka gafata uzajya uburasha muhaye imana uzagakoresha nabi nabikubwiye jyana cyo jyana bakurambere rero uramugabo nabyica uzajya mu mwaka imana muhaye ubwo se kufite agatelefoni keza nakawe se nakanye ko cyangwa nakasta bambwaye no gutukanurizanyemo se ahubwo ibyo gutukana byo nitubigaruke ahubwo niza nirebera gasa no
jujubi jujubi telefone ni ubwenge nzazindi zigezweho iPhone Nobody jujubi that Run. Nobody jujubi that. Running around eating the car, I'm always in here. Pange kuba nkwagaritse ihangane ahubwo mfite akabazo Nobi jujubi that ufashe iki kibazo niba kidakomeye ndakigukemurira nari urakoze cyane papa wanje ko ku service kemera taranakakubwira uri umu papa mwiza niza nirebereza urumva bigo isaha yonyine ariko nuyindebere ndayirebera ati nangize ngo ni ibintu bikomeye nibitari ibyo ndabitanga sifone ushaka aki Hakuye munsi amahirwe yansekeye mukanya ntwaye sorry pa wanje isana ibonye kabisa aho gukano gafone ni keza how many times would sene warangije kureba ku isaha mereza fone yange nyine nikomereze nari hey how many times would they tell you Skobu na di jini. How many times would they tell you? Ibintu wa munambira karibyo. Kano gatambaro nzagasigasira bwo nzasubira yora. Hawe reka nkomeza kazi ndabona buri kwiye. Tache byiri zose ndakinza nakubita mitembura nakubita mitembura. Sawa. Wapi me genda kugiza ukuru. Ubuse bwambe nabajyanye mu faranga. Frank kujana kuri banki ni gito. Nago na yata wana nizo. Nago na yata. Ah. Mwite se bro. Mwite mwite wa chini. Nakuwa nijie kuhisa. Uwe mafranga ya emeri sinya jani. Akushango mwigiza batu ubusume nyugute ko mfite amafaranga no no nayo bi jujubi that yose nakufite mirono ebyirimo hano no bi jujubi that tujye tureka aha miseme ikintu kiri kubikubwira ukibwiwe nandi ya jubwa yakoze umutima erega naho nagiye mbabara bira bintu nge nako njya mbijya mu hugu yomereza amafaranga ni gende retse kuva cye no kwishura hanzo nako umutwe muri mu ramaka yinga yatwara ahubwo mereza ni gende ase dukinyi kinyi navyo gufasha nako njye nyiri mu rugo Shesha meza ni igendera ubwo ngiye nago turi kumwe n'umuyaga wanje. Twabanye mwana. Uri kumwe n'umuyaga wanje shamereza ni igendera. Ako mwana. Shamereza kandi ukarusura kazi sha. Mereza. Nani uzura kandi kiri mene muzika iko bizahora sha. Mereza sha. Wambonye se? Nobi jujubi that. Sori gatoyi. Sara kandi mfitera. Hey! Oh yeah, shut. Banzuma yanjye sha banzuma yanjye. Kugira ngo undi munsi utazongera kumenyera. Nago ariko nago kinishaga mana. Jesus! Bomba! Wanjye mbabara nago zogera.